稣，你为受提亚主，你有推可耶的拉，伊米巴巴罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Yesu ashimwe bene data, tugeze muri wa mwanya mwiza dukunda, umwanya w'ijambo ry'Imana, umwanya utwubaka, utwungura, turiga kandi biba byiza iyo twize tukamenya kugira ngo Imana nayo binezeze. Umubyeyi burya nezezwa no gushyira abana mu ishuri bakiga bakamenya bagatsinda bakaba abantu bakomeye. Imana rero natwe niki dushakaho iyo twiga ijambo ry'Imana nkuko Imana ibishaka ko twiga kandi tukamenya kandi bikatugirira umumaro. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana, Imana ibahe umugisha. Ni byiza, Imana irabikunda. Imana iratwishimira iyo turi mu mwanya nk'uyu, iyo turi mu nzu yayo nk'uku, n'ukuri binezeza Imana. Kandi Imana inezerewe, murabizi nayo igira icyo ikora. Ubwo rero dushimye Imana yadushoboje kuza mu materaniro, dushimye Imana nk'igejeje ikora, Imana yashimwe. Uyu mwanya rero tugezemo, tugiye kumva ijambo ry'Imana mu minota itari myinshi, reka tumaze dusenge. Mana turagushima kuko umwanya mwiza tugejemo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya dukunda, ni umwanya ukomeye, umwanya twumva message ivuye mu ijuru. Mana nciye bugufi imbere yawe, ngewe ugiye gutambutsa iyo message, ndiyoroheje Mana, ntabari njye, ahubwo izina ryawe Mana ryo rishyirwa hejuru. Ngaho rero duhana umugisha n'abatwumva, Mana ijambo ryawe ritwubake, ijambo ryawe rigiraho ridukura naho ridushyitsa, ijambo ryawe rigiye ridushyira mu mwanya mwiza, ijambo ryawe rigiye ritubere ibyo kurya by'ubugingo. Urakoze mutanga bugingo, ngaho bana natwe mu ijambo ryawe Mana, uvuge natwe twumve, kandi nitwumva twumvire, kugira ngo izina ryawe rishobore guhabwa icyubahiro. Byose tubisabye mu izina rya Yesu, amena, amena. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma, turarisoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice ni cya 22. Turasoma ku murongo wa 28 kugeza ku wa 30. Na hantu hagufi ariko harimo ubutunzi bwinshi. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Aranditse ngo, nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe, nanjye mbabikiye ubwami nk'uko data yabumbikiye, kugira ngo muzarye munywe mwegereye ameza yanjye ubwami bwanjye, kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucire imanza imiryango 12 y'Abayisraheli. Bo, iri ni ijambo ry'Imana kandi ni ijambo rikomeye. Ni ijambo Yesu yavuze abwira abigishwa be, abwira intumwa ze. Muzi ko Yesu yatoranije intumwa 12, arazitoranya, uretse ko haje kuvamo imwe nyine imugambanira, ariko nyuma barayisimbuje nk'uko mubizi. Nyine barakomeza baba 12, mubare 12 urumva ko ni umubare mwiza. Miryango 12 y'Abayisraheli, atoranya intumwa 12. Imana idufashe cyane. Aha ngaha rero Yesu yarageze ahantu hakomeye cyane, yarabibonaga. Yesu ni Imana, yarabibonaga, akabona ibigiye kumukorerwa, akabona ibigiye kumugirirwa, yarabibonaga. Karagahinda gakomeye, wari umubabaro utoroshye, kuko ibyo yaragiye guhura nabyo ntabwo byari byoroshye. Yaciye mu bikomeye, Yesu yararenganye, yaratotejwe, yarageragejwe muri iyi si. Muri iyi si yarageragejwe, yaranzwe, yaratutswe, yaracunaguzwe, baramubeshyeye, kugeza aho umugambanira kugeza n'ubwo bamwica. Yahuye n'ibikomeye cyane. Aha rero avuga ijambo rikomeye cyane, abwira intumwa ze. Aravuga ati, nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe. Ijambo rikomeye cyane. Umunsi message irimo ni ukwihangana. Message irimo ni ukubigumamo, kuguma mu byizerwa ukihanganiramo. Niyo message y'uyu munsi. Nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nagerageje. Kuguma mu byizerwa no kubyihanganiramo.
kuguma mu gakiza no kwihanganiramo kuguma mu murimo w'Imana no kwihanganiramo kuguma muri Yesu no kwihanganiramo iyo niyo message kuguma mu gakiza no kwihanganiramo ibyo wahuriramo nabyo byose ukabyihanganira Yesu ati nimwe mwagumanye nange mwagumanye nange kubigumamo mwene data twihanganana mu byo nagerajejwe jambo rikomeye cyane uwihangana kageza imperuka uwo ni uzakizwa Yesu ati nimwe mwagumanye nange bandi barantaye bandi baragiye bandi ba ariko mwe mwagumanye nange mwagumanye nange twihanganana mu byo nagerajejwe byose yari amagambo akomeye arimo kubabwira yari amagambo atoroshye kandi yavuganaga umubabaro yavuganaga agahinda rugamba rwari rugezeho rukomeye ibintu byari bikaze bikomeye intumwa nazo ntabwo zari zimo zisobanukirwa ntabwo mu by'ukuri yumvaga amagambo arimo kuvuga yari yo reka da ntabwo babishyikiraga Yesu yavaga iby'urupfu rwe ntabwo babyumvaga kuko ntabwo babitekerezaga ko bishoboka ariko arababwira ati nimwe mwagumanye nanjye twihangana na ubyo nagerageshwa ahantu humve mwene data ahantu humve turasabwa kuguma mu gakiza turasabwa kuguma mu murimo w'Imana turasabwa kwihangana tukabyihanganiramo kubera iki Imana idufashe cyane nange mbabikiye ubwami nkuko data yabumbikiye kugira ngo muzarye munywe mwegereye ameza yanjye mu bwami bwanjye amena ngiye impamvu tugomba kuguma mu gakiza ngiye impamvu tugomba kwihanganiramo ngiye impamvu tugomba kuguma mu murimo w'Imana ngiye impamvu tugomba kwihanganiramo nuko Yesu tuzicarana nawe tugasangira nawe mu bwami bwe bwo mu ijuru haleluya aho hantu tujye tubatekereza bitume tubigumamo bitume tubyihanganiramo bitume tugumana na Yesu bitume twemera no kurenganywa bitume twemera no gutukwa bitume twemera nuko badusebya bitume twemera nuko badupinga twemera nuko batatwemera ariko tubigumemo twihangane Imana idufashe cyane bene data turasabwa kwihangana kubyihanganiramo kubera ko Yesu aravuga ati nimwe mwagumanye nanjye twihanganana ibyo nagerajejwe ngo none nanjye mbabikiye ubwami nkuko data yabumbikiye muzarya kandi munywe mwegereye ameza mu bwami bwanjye Imana ishimwe hari impamvu ituma twihangana hari impamvu ituma tubigumamo nuko tureba imbere nuko tureba ibidutegereje nuko tureba aho tujya Imana ishimwe tujye tureba aho tujya tujye tureba aho tugana tuhatumbire bityo bidufasha kwihangana no kubikomeramo Imana ishimwe Yesu ngo yihanganiye umusaraba w'isoni yihanganira kwambika ubusa yihanganira guterwa icumu mu rubavu yihanganira gutukwa yihanganira urupfu rw'ibivume aremera ararupfa kubera ko yarebaga imbere akareba itorero uburyo bazaba bari kumwe mu bwami bwo mu ijuru bikamunezeza cyane aremera abicamo hari igituma natwe tugomba kwihangana hari imbaraga hari igituma tugomba kubihagararamo neza zo mbaraga tukazigira zo mbaraga zikatwuzura zo kubigumamo no kubyihanganiramo kubera ko hari icyo tubikiwe dushonje duhishiwe hari icyo tuzasingira Imana ishimwe ngo kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucira imanza imiryango 12 y'Abayisiraheli hari kubwira intumwa ze kubwo kwihangana
mwarihanganye mwagendanye nanjye twarasonzanye barantutse ntimwamvaho barankoba mu ngumaho mwarakoze kwihangana ariko nanjye mbabikiye ubwami nk'uko data yabumbikiye muzarya muzanywa muzanezerwa tuzanezeranwa mu bwami tuzishima ikindi kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro muciye imiryango y'abayisiraheli imanza kubera ko mwarihanganye mwarihanganye mwarakoze kwihangana mwarakoze kwemera kugeragezwa nanjye mwarakoze kutandeka mwarakoze kutanererana mwarakoze mwene data turasabwa kuba muri Yesu turasabwa kutamukoza isoni turasabwa kutamutererana turasabwa kutamuvaho turasabwa kwihangana ibyo duhura nabyo byose muri inzira y'agakiza ibyo duhura nabyo mu murimo w'Imana ibyo duhura nabyo mu kwitanga ibyo duhura nabyo mu gukora imirimo myiza ibyo duhura nabyo mu gusenga ibyo duhura nabyo mu kubwiriza ubutumwa bwiza ibyo duhura nabyo mu itorero ibyo duhura nabyo turasabwa kwihangana Imana idufashe kumva aho hantu Imana idufashe gusobanukirwa hari impamvu ituma twihangana hari impamvu ituma tubigumamo nuko tuzicarana na Yesu tugasangira mu bwami tunezerewe turi mu ntibe z'ibyubahiro bene data Imana ibahe umugisha iyi niyo message y'uyu munsi nuko kuguma mu gakiza tukihanganiramo kubera ko tujya ni heza reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye bidusaba kwihangana no gukomera tukaguma mu gakiza tukaguma kuri Yesu tukaguma mu murimo we tukihanganiramo kubera ko tuzi ko dutegurira ibyiza kubera ko tuzi ko adutegurira ari heza mu rugo kwaza ari amazu menshi ngo yatabare bayabitubwiye ariko niyo cyatumye agenda kugira ngo adutegurira aho tuzaba muri isi turabashitse turabimukira Mana uduhe kwihangana bitugerageza uduhe kuguma mu buntu bwawe uduhe kuguma mu murimo wawe uduhe kuguma mu gakiza kawe kuko tuzi ko tuzagororerwa urakoze rero bene data bumvira ijambo bafashwe naryo abazaryumva mwami nabo bazafashwe naryo reka twese twihangane twese dukomere n'ukuri kubera ko ingororano ni nyinshi mwami icyubahiro kibi cyangwa ibintu bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha Zana sim